Jacob zarangiye Yesu ntiyagaragara. Nasomye ijambo riri muri Yohana 10:12 aravuga ngo wowe wabiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyizwa, uhorohamye iteka ryose iminsi yose. Hari ijambo rivuga ngo ndimo hagarika imitima. Ya mbashimana fiso tukugeza umeze ute muvuga butumwa? Ndimo gushima Imana cyane Yakobo. Mukozi Imana umeze neza? Meze neza. Yo Yesu hari yaduhaye amahoro yaturamukije neza. Tuba tuguwe neza. Tumeze neza turashima Imana. Yirukana uri kumwe na wari wahuye na Sherifu w'Irubavu. Wa mukobwa mwiza cyane kabisa. Avuga ati bavuga ati pasta muvuga butumwe rwose. Reka. Ura mukobwa rero twari twahuriye yansanze ahantu turimo kwiyakira, arabwira ngo Imana iri muri wowe. Narayibonye ndumirwa. Arabwira ngo nibyo nakoraga ndashaka kubishyira hasi. Namubwira ati Imana igusegekere. Nibwo mwahisemo zagira ngo mwari mwabipanze. Mbona munguye gitumo niba ariko vuga. Tuba tukuguye. Muba munguyeho gitumo. None rero uyu munsi ndabona munguye. Niko bimeze. Aramakuru twamenye yuko hari umuntu wabitangaza byabayeho kandi biciye muri wowe. Sasa uwo muntu yari amaze imisi arwaye, ariko bari bamuroze ageze ari mu bitaro bya Musanze Ruhengeri bamira ngo bamunaniwe asubira mu rugo. Basubiye mu rugo umukobwa we anariwe mutumirwa araza arandeba arambwira ngo nakubonyemo Imana, ndifuza ko wagera kuri mama, imbaraga zikurimo nizitamukiza, ndizera ko birangira. Mu yandi magambo Yakobo, yo wizereye mu muntu apfa kuba ari Imana yavuganye na Imana irigaragaza. Yesu yakoze imirimo. Ngezeyo ndabivuze byinshi yabitubwira turakwakiriye. Ngo ngiye kwirirwa. Nitwa Nyiraneza Seraphine. Mbere na mbere ndashimira umukozi w'Imana Fiston Mbarushimana yakoze imirimo kugeza ubu. Ntago niba ari we wasimbuye Yesu, niba se ari undi mwana Imana yohereje, ntago mbizi. Nge aho byari bigeze hari ukuntu ahantu bigera umuntu bakamubika, hahandi bamubitse bakavuga ati mukoreshe Serikeye. Ariko yarahageze umuriro uraka, tubona umuntu yongeye kuzanzamuka. Hari icyo bita kuva ikuzimu, wari wagezeyo ukongera ugasubira ibuntu. Ewana byarandenze kugeza kuri uyu munota. Nanjye ntago mbyiyumviza, ndibaza se umuntu turi kumwe ni umuntu n'umuze ariko kubw'Imana. Ariko kubwo kwizera nizeye neza ko Fist arimo imbaraga z'Imana. Avuga utamena. Haleluya. Kubera ko Yakobo biratangaje, njye nagezeyo barangije kumworosa bimeze ngibyarangiye finale. Ubundi Yakobo biragoye gukorana n'Imana mutarakorana gasa. Imana igukoresheje gasa abantu bagaruka kuma byari byarangiye. Ngezeyo mbaza Imana yambwira ngo mbese hari turi bukore mu bufasha bwa nyuma. Wibuke ko Lazaro byari byarangiye. Yesu ahageze Mariya na Marita bari bariza Abayuda bamwe bari kubabwira ati ariko Yesu uriya muntu muzi ko ari umutekamutwe yazanwaga na bwa bugari. Mu yandi magambo ari abantu batakwemera niho Yesu akwemereza ngo noneho ngihagera diregite. Haleluya. Ngihagera diregite Yakobo. Abantu bari buzuye urugo basiko mama uyu mukobwa byarangiye. Hacya uri umumama? Ndumumama. N'umumama n'abana bangahe? Babiri. Yakobo baje bararira, bari abantu umunani baje kundeba mu rugo bararira. Avuga ati niba uri umukozi w'Imana nyawe tugende usengere mama, wenda Imana imuhe n'iruhuko ridashira. Ngezeyo Imana irabwira ngo ntabwo nje kumukura mu mubiri, nashakaga kwemeza kuri uwo musozi ko ngira Imana ikora. Mu yandi Yakobo, Imana izagutabara abantu babona ko zarangiye. Kandi umva aka kantu, iyi Imana igutindije iragutegera. Mu yandi magambo, ikibazo urimo Imana ni ikigukuramo, abantu bazatekereza uburyo Imana ikigukuye bibagoye. Hari ijambo nasomye riri mu itangiriro 16 rivuga ngo bakizaririye. Marayika araza afata Loti n'umudamu arambwira ngo muve mw'uyu murwa. Ariko menyesha umuntu ukurikiye, abanzi bawe bakizarire, Imana ije kugutaba. Abantu bazi ko birangiye. Denema ngo disi Yesu aje gukora imirimo. Ndumva vasizwe ngihagera Yakobo bari bazi ko byarangiye. N'uwari umurogaga yari ari aho ngaho.
n'uwamurogaga yarari aho ngaho nsengera umumama numva ijwi rimbye ngo mufate mu mutwe mufashe mu mutwe mama arambwira ngo ndimo kumva ndi kuva iyo narindi haleluya haleluya yakobo ndimo kumva ndi kuva ahantu narindi umumama arambwira akiva yakisanza mukarambwira ngo mfite inzara ahubwo ati mu muhi byo kucya kuko ibyari bimujyanye ndibirusha imana iki imbaraga ariko wibuke ko abaganga byari byabayobeye mu yandi magambo yakubu wowe bishobora kukuyobera ariko imana ntizayoboye biraba ngo ibyahise abanyabwenge ubwenge bwawe hatoya kugira ngo abanyabwenge batirate ubwenge bwawe iyakira batabonye imana bari kugira n'umuganga ubikoze cyangwa se abandi b'imana ariko muri finale aho babonaga byarangiye yesu aragaragara mu yandi magambo yesu agaragara abantu babona ko bitasohoka emago bini mango desta yesu agaragara finale abamaze gucukura hari abagucukurirwa ariko nibo bazarusamo hari abaza uri kutazaba ariko uzava kubera imana kugeza kuri umuntu ufite amusengera wowe kugeza ubu nari umukatolike naniho nkiri ariko nkurikije ibitangaza imana ikora rwose hari imana ivuga kandi ikanakora ku munota wa nyuma hahandi abantu bumva ko byarangiye irabikora kandi iciye mu bakozi bayo nyuma yo kubona ko ibyo ngibyo bibaye wowe kugeza kuri ubu ni iki kiri muri wowe njyewe ikindimo ni uko nasaba imana kugira ngo umukozi w'imana fisto imana ikomeze imwongerere imbaraga kandi abantu bumva ko bamupinga ni ukuri ndi imbere yanyu ntabwo rwose akoramo umwuka wa shitani afite imbaraga z'imana ese niba shitani ashobora guhagurutsa umuntu n'uwamurogaga ari aho ngaho ibyo bintu birashoboka none se izo mbaraga za shitani zaba zigikora nyuma y'imbaraga z'abantu hari imbaraga z'imana ariko nawe wabyemeye kuko abantu benshi baravuga bati nyamara abantu bashobora kwakoreshwa n'imyuka y'ikuzimu cyangwa se bakoreshwa n'imyuka nk'iyo ngiyo nanjye nawe mu bantu batabyemera ko ngo umuntu ngo araza ngo agasengera undi ariko nkurikije ibyahabereye twamaze kuvuga ngo byarangiye turimo kurira abihanagura bihanaguye maze kwemera ko Imana ibaho kandi ikorera mu bantu bayo ntabwo izaza ngo inyure mu giti ntabwo izaza ngo inyure muri iyi mikoro izaza muri wowe izaza muri fisto izaza mu wundi nanjye ubwanjye nemera ko igihe nikigera kubw'imbaraga z'Imana nanjye yanyuramo ikankoresha ibikorwa byayo haleluya amen yesu rero nawe kugeza kuri ubu urimo gusenga se imbaraga zirimo kuza z'umwuka tane rwose unange ndi kubyitoza ngo numve niba imbaraga zanzamo ariko ndumva mbishaka ndumva mfite ishaka ryo kuvuga ngo nange nkorere Imana ku buryo nzajya nkora ibitangaza mitari mu izina ryanjye ariko biri mu izina ry'Imana ariko ibincishije Imana ibiguhe mu izina ryanjye amen ubona amavuta urayafite ntabwo ndajya ariko kubw'imbaraga z'Imana kubw'ubushake bwayo kubwo kwemera no guhinduka niba ntaremeraga Imana ikaba yaranyemeje ngomba nange guhinduka fisto nakeneye amavuta ikindi cya kabiri ya kubon natinde kubirenge by'abera b'Imana kuko icyo utindanye nacyo murasa iyo utindanye n'ucuruza amakara gusiga amakara iyo utindanye n'umusinzi uzinywa kumurusha iyo utindanye n'indaya ubindaya kurusha wa wundi wasanze mu mwuga kandi yararuvi mu yandi magambo yo wegeye umuntu ufite Kristo muri we usa nawe biraba ngo kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome bw'iyisi nicyo cyatumye Imana iba Imana yawe igusiga amavuta yo kwishimika kurutisha bagenzi bawe mu yandi magambo yakubu yorimo imbaraga z'Imana Imana ikora ibyo abantu babona ko bitasohoka abantu babona ko byarangiye yesu ntiyagaragara nasomye ijambo riri muri yohani icumi cumi na kabiri aravuga ngo wowe wabiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa siyoni utabasha kunyeganyezwa uhoraho iteka ryose iminsi yose hari ijambo rivuga ngo ndimo hagarika imitima turimo kumvikana mwizere imana naje munyizere kuko mu rugo kwa data hari inzu yaba zidahari mu yandi magambo yaba adafite ubwo bushobozi abibamenyesheje yesu akiza abarwayi nani ndumwe bari bari kumwe yigeze zitiza ku bubasha rimwe arabwira ngo mugende mwirukane mu bantu ba dayimoni barangije baragaruka nk'uzi ngo twakoze n'ibyo utakoze bishiraje yesu nagukoresha imirimo si wowe ni yesu uri muri wowe niwe ugera igihe cyo kwishyira hejuru yesu azagucisha bugufi kandi ikindi cya kabiri impamvu abantu bavuga yabo iyo umuntu umurusha imbaraga arakuvuga kandi ikindi cya kabiri nta muntu uvuga umuntu uri imbere ye avuga uri inyuma ye
Iyo umuntu murushye ubushobozi cyangwa umurusha gusenga cyangwa umurusha kwegera Imana ndabwo tuvuga ngo negiso cyangwa samarushanwa uko wubashe Imana muri wowe cyangwa se igicuha Imana niki Imana ikoreramo Imana nuyemera ngo umwami n'umukiza muri wowe izagukoresha ibiruta n'iza abantu bibwira wangurikiye ndagira ngo wubahe Imana aho ngaho uri mwibyo bitaro warazereye urasa barakusengurutsa mu bitaro birananirana warivuje Imana zose biranga wungurikiye kuri kamera cyangwa se kuri ekara ndashaka guhanurira ubuzima bwawe none ndafata uwo mugongo wanze gukira none ndafata ayo maguru yanze gukira none ndafata uwo mutwe wanze gukira nubwo urugo rwawe satani yaruhagurukiye ndashaka kukubwira ko yesu aje kukuza mbasha aho ngaho uri uce bugufi dusengane Imana Mana mu izina rya Yesu uri Imana isobora byose uri Imana ifite imbaraga uri Imana ifite ubutware uri Imana ifite icyubahiro emango desta ya binima ene kutitista dima mbaraga zawe ziracahari ubumana bwawe buracakora uko basukora ibiruta cyane ibyo musaba nibyo twibwira nategetse uyu muntu nkurikiye kizike muri byaje gukemuka hindura ubuzima bwe ngwara nezihagaritse adama ngo destia urakoze kuri Imana isobora byose igiye gukora imirimo n'ibitangaza urakoze mu izina rya Yesu amen wongurikiye Imana iguha umugisha kandi Imana irushe kuguhenzagira ugifungura iyi video hari igitangaza Imana igiye kugukorera aho abantu bari bazi ko kitaturuka kije gitunguranye ku buzima bwawe asande sana.